Ndambuye akaboko nsaba Rugira guhindura umwaka isegonda ngo nigarukire, kuko ubwonko bwanjye niba ari uruziga sinshidikanya kuri diametre yarwo kuva ku gice kibanza ukagera ku gihera cy'intekerezo. Ndambuye akaboko nsaba Rugira guhindura umwaka isegonda ngo nigarukire, kuko iyo nshatse kubibumbera ubutaka nawe imvura yakuba nka kubera umutaka. Sinzi icyo ahazaza hazazana, nshobora kuba ngiye agahe gato cyangwa nkazatinda guhindukira. Urabizi nawe iyi si tubamo ni uguca hirya tugaca hino. Tuba mu muruho gice tureba ko twashaka ubuzima ikizima nzaba ngufite ku mutima rukundo nasogongeye nkaba naringezaho ku rusomo. Ndambuye akaboko nsaba Rugira guhindura umwaka isegonda ngo nigarukire, kuko ubwonko bwanjye niba ari uruziga sinshidikanya kuri diametre yarwo kuva ku gice kibanza ukagera ku gihera cy'intekerezo. Tese mba muzagaruka? Uti ibihe ko biha ibindi uzataruka rukundo cyangwa uzansiga wiruka? Amu, n'ibindi byose wibaza ziguruka, wenda nubwo ntari Imana ngo ejo nzaharema, kuguhoza ku mutima n'indahiro ntazatema. Ni ukuri koko musumba, ndakumva ku gahinda i Burayi niyo bigo nanjye ndabizi, kujya nkumbura bya bimpereye kuri bimwe byo mu isegonderi. Umugoroba muzimuka nyigonderaho cyane, ibisare byawe bikangabamo imisonga, gisongo kwemera waba ufite desu te dusangire. Utarya wenyine njye ndibwa n'isare, utari bacurira inkandi imbeba, twasubira mu isomero abasomesha bakadutera utugwa. Ubwo nkavuga iningu gacurirwe gugatuza, nkagaramo karyama mu gituza. None koko ndagusize mbuza amahitamo, umutima wanjye ubuze inzu yawo, sinzi ko nzagaruka utaratoze. Ndagiye igiye mu mahanga ariko sinzi niba nzandabishobora, nzakumbura ka kajisho nkumbure ka gapfunsi wajyaga unkubita duhagararanye. Twicaranye hano tukirira ibiharo bise tukumva turishimye, nakubita impyisi inkoni nkateka ubunini bw'imbura burisho, wagira dukeye ukamara imyambi mu rugingo nkunde ngaragare neza. Nibyo uzakumbura ka kagare nagutwaragaho buri kagoroba turya gataraso, na twa dusigo nagusigiraga buri gatondo. Gusa hisha amarira, hisha amarira, ndasibeje ejo bundi ngutaheho, kanyundo kaciriwe kuri unsariko. Amataje agira nabi, atandukanye bakunze imitima itabyifuza, hari uwazajya kwivuza impamvu ibimbandambye kuza. Gusa kuzavamo umugabo ufite icyo yimariye uzagutunga ukabaho neza biragoye, mugihe naguma hasubwo. Ka gafoto kanjye uzagategure muri salo, nanjye kawe nzagashyire ku musego, maze ninjye ntotsa njye ngutega ngo usimbize ngo ukikire gikire. Ubwo duhoberane uruhwererane, ndugusukemo umusemburo gusabagira umubiri, benga ryuje ikibengukira ibitekerezo kuri njye bibi inzobe, nkuririmbire ncuranga umurya w'inanga, twizigamire ka kabanga kajuru kanjye mu ijoro ry'inshungane, ndugutonyanze utujojo, maze ninkanguka ngo uhamagare turebane, nikagwire nawe uterute turagwirane, semotore mu butorungana gitore. Ndambuye akaboko nsaba Rugira guhindura umwaka isegonda ngo nigarukire, kuko iyo nshatse kubibumbera ubutaka nawe imvura yakuba nka kubera umutaka. Wikwitse imitima, nubwo mbizi ko ndi kwigiza nkana ya rumanzi mu kingo ngo biguyeho, ariko sebwo ninguma hano hazabiki? Sukuramuka nkureba ko nzi ko nabiheturira ikinyejana. Sukwirirwa na kuva ku gasusuruko kugera mu mataha. Sukuzavamo akagabo kadafite icyo kameze, nawe ukazavuga ngo wararongokirirwa wambaye injamba, byanshobera nkarongora amaguru nkarorongotana. Bebe nanjye sinari nanze kwiberaho nta mwijima, nduzi ko urumuri rurusha izuba, gusuka inyenda yurira igiti niko irushaho kwerekana ubwambure. Gacumu kancumise mu gihumbi, iminsi ibihumbagiza nzamara ntakubona, nanjye ndayitekereza umutima ukandya, Jacques kuri Rose yari indyarya. Amarira yo yakuzura mu ruhanga, yamenye atuzuramo ibihanga, bwigiriwe bw'ibambe, nanjye sinzi uko nzabikika, itsi yarise ryabaye idakika. Umutima wanjye ubuze inzu yawo, sinzi ko nzagaruka utaratose. Gitisi na Nyamagana bakaguha inzu z'amagana, Isamba na Saruheshyi bakaguhaye isumbu, sumba amazu n'amasambu. Ungana wa mutware akazi w'imbuye bugenge, ku muziba nzuki za Mutara muyenzi bwenge, urya Sebatunzi yahimbye ikibungenge mu ntanga ati maze sugaruka ikibuzabwenge. Gusa nabyera ngo de, nanjye nimye karinga ntakarira, mbonye u Rwanda nsindiye kujya kwiga ibwotamasimba, ariko ndagusize amahirwe yanjye. Nzajya nguhamagara buri kabwibwe inkuba z'uko wiriwe, nawe ndakwizeye twaciye ku nduza akirengaho kizamusama Imana mubaye umusende. Nibyo uzakumbura ka kagare nagutwaragaho buri kagoroba turya gataraso, na twa dusigo nagusigiraga buri gatondo. Gusa hisha amarira, hisha amarira, ndasibeje ejo bundi ngutaheho, nkubakira ingoro iharaze mwamikazi.
amata n'ubuki byaryohera ntibyakurutira twatunga. Ingwe idasize yakwera ntiyarusha amaso yawe. Inono n'ibinoze barabeshya, nkubeshya nakubwira ko inyange inga n'icya kabiri cy'uburanga bwawe. Gusa sindi kwizera niba ibiri kuba ari ibyanyabyo cyangwa ari inzozi ngeri, gusa nzi ko buri kimwe kibaho ku bw'impamvu. Urabizi, ndi uruhanga ukambera urugori, ndi rubiko ukambera mugambira, ndi rugira ukambera ingizi, ndi rugo ukambera nyanga ugira urwiro rwabenze inenge. Nzagutekerezaho buri munsi, insinga zarwo ntizizahirahira zinyeganyega. Ningaruka nzakwera kanyenga, abazakubangamira nzabahindura inyenga. Nsezeye nzakugarukira kirenga. Hani, nanjye nakifuje kukugumira iruhande, nkagukora koza iminwe ku ruhande, ngahitura ibyano ngarura mu nda, ngatemba ku matako n'imirundi. Gusa nanjye singe ubu nta mahitamo mfite, ariko aho uzaba uri hose uzumve ko indano mfite. Ukwibyara gutera ababyeyi neza, batambira b'ineza, munoza ndagano wansaneye buhanzi, mukubibanya muhanze muhanuzi wadutsindiraga amahano. Muhumuza umuhozi waturiye ibyo yagurwa ikiganda cyatwa cyahagerekeye, uko muturuka isoko imwe niko musangiye ingeso. Wowe uri umusumba wo ku rutemba nzuzi, uko ari n'isugi uzazira igisasa, nzagushaka binkundire nkumerere amaboko agukamira. Ngaho uzabeho kandi twakuranye, maze nanjye umunsi nzaba nshukije ubu butumwa, nzaze twibanire kukacukarwa, hehe no kuzongera gukumburwa, mbura uwo nakunze imbabagurwa. Ngaho ndekura ndakererwa. Uzakumbura ka kagare nagutwaragaho buri kagoroba turya gataraso, na twa dusigo nakuvugiraga buri gitondo. Gusa hisha amarira, ndasibeje ejo bundi ngutaheho. Iteka nkwitebe unyitume.